radiyo umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki makumyabiri n'eshatu z'ukwezi kwa gatanu umwaka bibiri na makumyabiri na kane, tukaba twinjiye mu studio za radiyo umwe nk'ibisanzwe, tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari tureba uko ibintu bihagaze. Nk'ibisanzwe turareba intambara mu burasirazuba bwa Kongo, turebe mu gihugu cy'u Rwanda bihagaze gute, tuzamukire tumanuke tujye mu Burundi turebe uko bihagaze, tuze no kureba kuri interiviyu y'umuntu bita Ruto. Noneho wivuyemo nk'inopfu bikaza kugaragaza impamvu EAC za ngabo za EAC zari zaje muri Congo kandi zari ziyobowe n'urya Jenerali Nyaga w'Umunyakenya, bigaragara ko bari bose bari mu gakino ko gushyigikira RDF M23. Akaba rero yivuyemo nk'inopfu aho yari muri interview n'abanyamakuru. Banyarwanda akazi nk'uko musanzwe mubizi, Radiyo Ubumwe kuva izi ntambara za Paul Kagame za RDF na M23 zatangira imyaka ibiri gushira, twakomeje kugenda tuba dizayiningira urugamba uko ruzaba ruhagaze, aho twagumye kugenda tubereka ko umuntu bita Paul Kagame, umuntu bita Jenerali Mubaraka Muganga, umuntu bita Bakabarebe na Bamurokore bariya bicaye bakibwira ko Kongo y'uno munsi Kongo yafashe nubwo yayifashe abasirikare nta bafite mu by'ukuri, hakirimo bariya baba bacumetswemo na Kigali muri cya gihe cya za mixage bajyaga bakora cyo kuvanga ingabo, imitwe yagiye izamuka kuva muri za FDL ukazamuka kugera muri za CNDP-RDC tukagera muri za M23, bagiye bavangamo abasirikare aba bose bagendaga mu by'ukuri ari abantu bagumya na Kigali. Ibi byose rero akaba ari ibintu dukomeje kugenda tureba ko mu karere intambara irakomeye cyane. Faci nk'uko yabwiye Kagame ati wigize Mutesi Bogeri, ariko this time gutera Kongo no kwiyahura. Umugabo bita Paul Kagame ajya muri parlement abwira abadepite ati mwebwe rwose abana banyu mukora umuti muri Kongo, mwicare musinzire kurota tuzayitahana, ibyo bavuga muri bwa buryo bwimbitse. Nuko bwarakeye birabara yari umugabo arambutse, nyuma yaho umugabo bita Faca amaze kumuvanaho ibirombe, amaze kumuvanaho ibintu bya makuruta ndetse n'indege bamaze kuzihagarika, kandi kuko nawe uza kuba nka Faci, uza kuba nka Felix wa Kongo, nta kindi bari gukora uretse guhita ukupa byose, robine n'amashanyarazi, amazi n'amashanyarazi umugabo turi gukupa, kubera yuko bari abagabo ba Kigali. Navuze ngo Inyirabuhere niko tuzabyita, Inyirabuhere. Barumvishije umuntu bita Baka Muganga ati twebwe kumbwira twaga tugenda amezi icyenda tugiye Kinshasa, ubu dusigaye tujya Kinshasa tugiye na Rwandair tugakora akazi tugagaruka tubyina intsinzi, twiyanda tukica abantu tugafumbira amashyamba tugaruka twibyinira intsinzi. Ibi byose rero bakaba ku mani bagiye babisobanukirwa Faci mu gihe cy'imyaka ibiri gusa yabaye nk'ugira uburenganzira ku ngabo, akaba rwose yarashoboye kurwana ahagaze, kuko icyaje kugaragara cyo ni uko intambara mu by'ukuri yatumye ahagaritse umuriri wa RDF M23. Ni inzira Faci yafashe yo kurwana urugamba rwa diplomasi na guerre diplomatique ndetse agafata na guerre médiatique na guerre économique, bikaba byaratumye rero umuntu bita Faci ashobora kugenda yisunganya mu gihe umuntu bita Paul Kagame we yari busy no kohereza abana ba Rwanda. Murabizi ko mu ntangiriro ubwo RDF yinjiraga kugira ngo bafate ikigo cya Rumangabo haguye abana ba RDF benshi cyane, murabizi za Runyonyi hariya Cyanzu naho haguye abana ba RDF benshi cyane. Izi ntambara zose za Paul Kagame zapfushijemo abana benshi cyane, nubwo hakomeje kugenda haba ama repli strategique ya FARDC, abantu bati FARDC mirahunga, ariko mu by'ukuri njye nababwiraga ko uburyo bimwe barwana miriya ntambara ibyo byiza, kubera ko bagomba kwirinda kurwana icyo twakwita kujuwa roje de l'adversaire, so gukina umukino w'umwanzi wawe. Kongo rikaba rikomeje kugenda Kagame ashaka kubakurura mu mukino, ariko bo bakamwitaza bagasubira inyuma mu buryo buri strategique, ku buryo RDF 23 baje gushiduka barafashe ahantu hanini cyane kugira ngo baharinde. Bisaba Kagame kongeramo abasirikare benshi kuba ari abahungu ba Makenga yavanye muri Nakivale magana angahe, cyangwa bariya ba Bodwe bavuye Kibungo bari magana angahe, ntabwo ari bo bakirwana hariya bamaze gupfa ku bw'inshuro eshanu esheshatu umubare wabo, bigaragara ko ari RDF bagumye badeploying, ayo akaba ariyo ibihumbi byinshi cyane, ariko namaze kuvuga akaba ari benshi cyane. Izi ntambara zagize ibi zasize rwose, nk'uko radiyo umwe twagiye dukomeza tugenda
berekamu ibuka nk'imirwano yabereye hariya hafi za Rugari Rumangabo haguye aba RDF benshi cyane benshi cyane rwose benshi cyane, ariko no nyuma yaho noneho bita Paul Kagame ashaka kugumya kwereka amahanga nk'uko akomeye ngo umuntu bitafashe rwose umusivili atazamutsinda. Kandi njyewe buri munsi kuri radiyo umwe nakomeje kugenda mbabwira nti buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba mu mashari, yayitsindwa agapfukamira uwo yarwanaga nawe. Ibi byose uri kubona ko umuntu Paul Kagame akomeje guterwa ipfunwe no kuzapfukamira mu bita faci avuga ati rwose mbabarira. Ibi byose ukabona ko byakomeje gutuma agumya kuzamura ikiburi, agumye kweza abana ba rubanda. Ifaze yo gufata za Rumangabo hariya za Rugari za yose za Bunagana nayo kaba yaragiye yafata ku kiguzi gikomeye cyane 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 ko harimo n'abagambanyi benshi cyane barya bayave baje gufatwa bayave bamaze kuva muri rinyi muri siripi mwabonye ko urugamba rwahinda isura. Noneho ariko indi ntambara yaje kuba yatwara abasirikare benshi, naho umuntu wita Paul Kagame avuze ati noneho ngiye kwanserekera Goma mbanze mvanemo aho bita Sake. Iriya Sake mubona ubwa mbere ku ikubitiro haguye aba special force benshi cyane bari bavuye i Kigali baje bagahura n'uruva gusenya za skoyi zikaba marira hariya niba mubyibuka cya gihe ukuza kwa mbere kwa za skoyi hakaba haraguye abasirikare benshi cyane ba RDF hariya mu misozi ihanamiye Sake. N'uyu munsi wa none rero bikaba byakomeje kugenda kuriya kubera ko noneho ma offensive yatangiye mu by'ukuri nk'uko twababwira tuti twebwe turimo turakurikirana iby'intambara nk'uko mubizi njyewe nakomeje gukurikirana ibintu by'ino ntambara kuva yatangira kuva day one nta kintu cyari cyancika kandi akunze baradumwe nabo nta kintu cyabacitse kubera kuri byose nari babwiye arabumvaga ibyo nababwiraga mbereka projection projecting mu bihe biri imbere uko urugamba ruzaba ruremereye mu bita Paul Kagame na Mubaraka bariya abandi batajya bemera ba Thomas bati Francois rwose Paul Kagame na DFA barakomeye bagize gute hatuwe twabonaga uburyo ibintu bizamuka n'uburyo Fred Smith izamuka uburyo muri procurement cyangwa mu kuzana icyo twakwita amunisiyo twagiye tubona ko Kongo yagiye izamuka cyane igura amateke akomeye igura imbunda zikomeye no kugenda bavanamo ibyitso biri mu ngabo ibyo se kugenda ko mu by'ukuri byagiye bigenda muri iri nyi bariho nakomeje kugenda babwira ati mu bita faci arimo arafata style y'umuntu bita Abi muri Ethiopia ubwo abatigre bari bamanutse bagera kuri miliyoni n'ibifaro n'ibiki byose yanze kubakubitira hafi yo ku mupaka ku nkengero za Tigre arabareka bamanuka ibirometero ibihumbi bagira hafi Addis Ababa ariho yatangiye no kubakubita abasubiza inyuma yakoresheje intambara zo mu kirere ndetse n'izo ku butaka ariko cyane cyane zabashegeshe n'izo mu kirere. Iyo ni yo mateka agiye kwisubiramo kwa Paul Kagame bita faci fayidese yakomeje kugenda irwana defensive kugira ngo ibayinge tayimu mu bita faci cyumwe bashobore gukinamo diplomasi yiwe bikaba byaranamuhiriye cyane aho muri diplomasi mubona ko yarangije gukubita RDF n'agatsiko Paul Kagame ubu ngubu nta hantu agisaba umuriro n'amazi gusa bigishirira ni ikibazo cyane ahantu hose umuntu Peter Felix akarimo kugenda asiba inzira Paul Kagame yanyuragamo. Izi ndege rero kuva aho zaziye za sikuye muzi ko mu bibiri ya mbere yari hariya ubwo bari bagiye gufata Sake hakaba haraguye abantu benshi cyane muribuka abana ibihumbi n'ibihumbi bagiye baba mu madefense ya RDF twagiye tubereka amavidewo menshi cyane yaguyemo abana kugumya kohereza abandi kubera ko n'abana ba rubanda batrayininze mu izi ntambara zose bohereza muri Congo. Hakaba hari haciyeho igihe rero ubwo Kigali ngo bari bazamuye ka cya kimodoka kitera za misile gihanura indege hakaba hari haciyeho igihe gitoya za sikuru zitagaragara muhita Paul Kagame aramanuka rwose aradiboroda yinjira muri rubaya bimwe bajya bavuga ngo aho imbwa yaririye inyama ihora igaruka kuha kugenzura niba nta cyahasigaye rubaya iriya niho barimo rero batera rwose ubona ko ariho berekerekeza bakaba barayinjiyemo ariko bayinjiramo nta mirwano FARDC n'ubundi koza ya repri strategike aho bakoze repri kugira ngo bashobore kureba ingufu z'umwanzi ndetse banamurundire hamwe. Ibi byose rero ukabona noneho byaje kugeraho ubona ko bari bazanye imbaraga zikomeye cyane mu gutera rubaya muri strategi ja Kagame kugira ngo bari ziriya ntambara zindi zari za mushaki ariya za kicanga zibe zaba zigabanyizeho gakeya noneho FARDC isigara irwana na hariya muri rubaya.
ariko ibyo byose kubera ko Fides yavuyemo itarwanya, ariko ukabona ko mu buryo buri strategike, aho noneho umunsi wo ku wa gatanu mu buryo butunguranye Skoyi zagasuje zigakora ibara zihereye mu misozi birebire cyane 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 byarimo defense zikomeye, imbaraga zikomeye za RDF, aho nka ureba muri za Bihambwe, aho za Skoyi zaje zigakora ibara zikabombarda inshuro zigakora amaturage agera kuri atatu, bagashwanyaguza ibirindiro byinshi cyane byanaguyemo n'abasirikare benshi ba RDF 23, cyane cyane ko bari banatunguwe batari biteguye, bari bamaze iminsi bazi ko indege ngo nta zagiye i Kigali, baririmba ngo bya cya kimodoka gihanura ngo cyakanze cyangwa cyamandu cyakanze indege za fatisi na za drone, ariko ku buryo butunguranye zikaba zaraje zigakora ibara zigakora ishyano zigasenya ibirindiro bikomeye cyane ahantu hagera kuri hatandatu, ku buryo ibi byagize ingaruka kubera kureba uburyo Wazalendo na Fides ndetse n'Abarundi ndetse na koalisiyo barimo guprogresa udusozi ku dusozi biteye ubwoba, kugeza ku munsi w'ejo ku itariki 22 wa gatatu, hakaba hari udusozi twinshi cyane twamaze kugenda twigarurirwa na Wazalendo na FARDC na koalisiyo, aho bavuga nk'umusozi wa Bweru, umusozi wa Bihambwe, umusozi wa Mema, umusozi wa Kaniro, umusozi wa Kasake, Kavumu, Kashovu ndetse na Bitonga, aho hose muri teritwari ya Masisi ya hose hakaba harimo hagenzurwa na FARDC na Wazalendo. Ibi byose tukaba tubibabwira ko Rubaya nayo igoswe, imisozi yose ikikije Rubaya FARDC na Wazalendo bayirimo, ariko muri ino minsi no weekend tukaba tuharumvikanye bombardement za Tanzania, aho bafite ibibunda bikubita imisozi igatigita, ariko izi ndege noneho zikaba zongeye kugaragara ku munsi wo ku wa kabiri ubwo zazungurutse Masisi, Rutshuru, Rwindi zikurikiranye ari eshatu zigakora turu zigera kuri ebyiri, abantu bazungurutse urusaku rw'iziriya ndege ariko ntabwo zigeze zirasa, ariko naryo urumva ko ari uburyo gutangira gutitiza no gutera ihungabana mu mitima y'abasirikare bari mu madefense aho hose muri ibyo bice, kugira ngo bazibone zitambuka, kandi koko ibyo zakoreye bagenzi babo barabizi. Ukabona ko mu by'ukuri RDF ya Paul Kagame bo bagerageje igihe kirekire cyane, amezi agiye kuba atandatu bagerageza gufata Sake, bikaba byarabananiye, ariko iriya misozi ikaba yaguyeho abana b'Abanyarwanda benshi cyane. Barimo twibaza yuko mu by'ukuri twibaza tuti abana b'Abanyarwanda barimo barazirikira Abanyarwanda akazi tubabwire ko iyi ntambara offensive irimo iraza mu buryo buri progressive umusozi ku musozi, ariko hari igitero karundu mu gitegurwa umunsi muzumva kuri axe ya Nyiragongo bambikanye, muzamenye yuko birangiye uyu munsi yarimo ararwana kuri axe ya Rutshuru, aho tuvuga hariya za Rwindi ugaruka za Kibirizi, yerekana ko bashaka kugira ngo FARDC yamanuye abasirikare benshi cyane kugira ngo biriya bice bafashe bashobore kubisikiriza, haba kuri axe Rwindi Bicanga ndetse na axe Masisi, aho hose kuzo twamaze gufatwa FARDC imirongeramo abasirikare benshi cyane n'ibimodoka byinshi cyane n'ibitwaro bikomeye cyane, ku buryo M23 RDF itazongera kugaruka muri ibyo bice bavuyemo. Ikigaragara niba RDF yateye umugongo urugamba nuko barimo bakubitwa ikijya nyuma, ibyo bikaba bigaragaza yuko mu by'ukuri kuri raporo de force FARDC n'abo bafatanyije barimo gukubita batababarira, cyane cyane ko mwabonye ko South Africa yongereye bijeho miliyoni 108 z'amadolari, guverinoma ya Tanzania nayo ikaba yongereye ingabo zayo bije ziri muri Congo. Ibi byose ubona ko barimo kwitegura intambara zikomeye cyane, ibi byose bikaza bikurikira aho umuntu bita Neva ku mupaka yavuze ati igihugu cy'u Rwanda kigomba kumenya yuko iyo utwitse inzu y'umuturanyi nawe yawe iba itahiwe, kandi igihugu cy'u Rwanda gikomeze kidushotore, ariko bamenye ko nta usaba umwanzi ubwo tuzarwana. Ibi byose ukaba ugenda ubona ko mu by'ukuri ari ya ntambara irimo itegurwa cyane, Fayide tukabona ko zanye rwose morale, barimo baragenda bafata udusozi ku dusozi, ariko bareba no ku buryo nko ku munsi w'ejo ku wa kabiri, buryo abasirikare hariya ku utu dusozi twa Kaniro, Kasake, Kavumu, ukuntu abasirikare batabanyutse buri wese akiruka ukwe bitewe n'ingufu zibo kubita ari bombardement za
FARDC ndetse na koalisiyo ziteye ubwoba, hari abarundi muri Masisi bahagaze neza cyane. Izi ntambara ariko zikaba zigaragara ko harimo zirimo zitegura izindi tutazi isaha iyo ari yose. Nimwumva ngo bayivuyemo muzamenye ngo, kandi kuko ni iminota turimo tubura, isaha iyo ari yose barinjiramo, kuko imisozi ikikije Rubaya yose barayifite. Mu by'ukuri bivuga ngo bari abana ba RDF, bari abana ba Rwanda, barimo barazira iki ku izi ntambara Kongo yaziteguye? Hari ibidege bitegereje, hari ibidege bya bombardier bitegereje, hari za tanshi zitegereje, hari izindi ndege za helikopteri zikomeye za mu Burusiya zibategereje. Ariko ibi byose twareba kuri Axe Kibumba ari hano mpaka n'u Rwanda, kiriya kibaya cyose cya Rwerere, yavuga tuti ibi bintu bizaba bikomeye. Kandi iyi ntambara Paul Kagame ashaka, nk'uko ngo yakoresheje inama abofisiye bose akababwira ngo bagomba kurwana, ngo ntaho ntacyo baruzinga, ntacyo batakaza, ngo kandi bitegure gupfa, ngo kandi bitegure gupfa cyangwa gufungwa. Ngo gufungwa ni igihe batsinzwe urugamba bakagufata. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri we arimo kubabwira ngo bagomba kuzagumana, bakereka Afurika, bakereka akarere ko ngo ari ibihangange. Ariko ibi byose wareba ku rugamba ukamenya byitwara mu by'ukuri. Uretse kwiyahuza abana ba rubanda muri za songa mbere ngo bakomezemo cyangwa bitwa gafuni, mu by'ukuri games over, nk'uko natangiye mbibabwira igihe Skol zazaga nabwira games over, ko twese turabizi, Kigali barabizi, ibyo FARDC bashopingira. Kandi indege za FARDC zose zimanutse mu kirere cy'u Rwanda, nkeka ko Kagame yabashyize abanyarwanda mu kaga. Ariko ibi byose kibabaje ni uko abanyarwanda bari baracecetse, igihugu wenda tuzabyumva bafatiweho Kalashnikov. Ariko se izo ntore ziri hanze zicecetse, babona intambara zirimo ziza bagaceceka, batashobora kwamagana ikibi, badashobora kwamagana izi ntambara za Paul Kagame, aho bari abajenerali bose barimo gushinjwa ubwicanyi bwa miliyoni zigera kuri 10 z'abakongomani. N'ibi byose mugumya kugenda bagenda bashinjwa n'amahanga. Ariko ibi byose nkaba nkeka ko buri munyarwanda wese azagira ibyo azabaza ntore ntore kazi. Tujye tumwe tubabwire ngo nyuma y'ibi byose, nkunda kubivuga ino kote abanyarwanda, nkunda kuvuga ngo bazayinyibukireho igihe icyo ari cyo cyose. Nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose bari abadepite, bari abasenateri bakagombye kubavugira rubanda, batwara abana barumunda guhambwa muri Kongo na ziriya za sikoyi, ahubwo dufitanye urubanza. Mpyisi yasizabwiye ati za Kongo zaratwakiriye, ubu twajyayo. I Burundi baratwakiriye, ubu twajyayo. Tanzania baratwakiriye, ubu twajyayo. Uganda baratwakiriye, ubu twajyayo. Abantu babo ntibatekereza izi ntambara za Paul Kagame yibeshye mu misozi dogere, ariko arimo arashaka kugira ngo asige asenye ibyo abanyarwanda bagezeho. Hari abibeshya ngo ni Kagame wabigezeho, no, ni ibyo abanyarwanda bagezeho, kuko Kagame ntabwo ari bubaka biriya byose mubona, ni abanyarwanda bubaka biriya byose, nk'uko ari byo yaje ahasanga abamubanjirije. Yega na bagihanga buriya muri bike ntabwo ari bike, buri perezida wese abaye afite ibyo yagiye akora, abandi baza bubakira aho. Ugasanga umuntu we ngo niwe wenyine, inka yabyaye niye, intama yabyaye niye, umubyeyi babyaye n'uwe. Ukibaza uti Paul Kagame ataraba inka ntabwo zabaga mu Rwanda. Ibi byose bikaba ari ikibazo tumwe tugenda tubwira abanyarwanda ko mu by'ukuri ubutegetsi bwa FPR buri mu marembera. Ababaje aba bose ntore ntore kazo muri mukomeje kujya inyuma ya FPR, muracecetse, muraturamye, ngo fashe muzamuritura na yaga mbivuga buri munsi, kuko nta yindi ubusiyo basigaje. Brand B, ikigaragara cyo ni uko umunsi ni umunsi, isaha ni isaha, izabyara inyana. Ibizavukira he ntimumbaza, ariko icyo igaragara cyo ni uko iri kwerera, isaha n'isaha irabyara inyana. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, dukomeye tubabwire ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko, kwitandukanya na kirinji mashine. Vita Kabore yavuze ngo Kagame ngo akihagera yababwiye ngo baforume abicanyi, kirinji mashine ngo izajya inyura hose, ngo hatajya hasigara igihumeka kitaza gisigara. Nibyo kuko turabibona aho bagiye baca hose, izi za kishishe ngabo mwabonye za mugunga, hari byose bakora, ibyo ni bya by'intambara barimo bakora. Naba bose bashyigikiye nkeka ko igihe kizagera abantu bakorwa n'isoni, bakorwa n'ikimwaro, ubwo ubutabera buzabutangiye kubaza abo bose bakomeje gushyigikira ikibi bakibona, bakomeje gusherishinga ikibi, cyane cyane bamuri muri za diaspora, mukara mu gaceceka ikibi kiza mukireba, ahubwo mugumya kugishyigikira, muterateranya utwo dufaranga tw'intica ntikize ngo mukomezemo izo ntambara. Mumbaze neza ko muzatsindwa. Njyewe kuri radiyo umwe nakomeje kubabwira, nabashushanyirije ino ntambara, mbwira umuntu bita Paul Kagame imyaka ibiri ashize intambara zigitangira, nti irukana Paul Kagame, James Kabarebe nkugira inama
kuko mapu yanyu yaguye mu mazi ariko ngo ubona abafeze dogere ngo afite amanyanga menshi ariko banyarwanda n'abanyarwandakazi umuntu wumva ko imyaka ibiri ishize mbabwira mapu y'ino ntambara hari icyo naba narabeshyeho muri komenti muzatere ariko icyo nemera cyo nuko iyi ntambara uko Kagame n'abari abajenerali be bayipangaga narayipanguraga nkabereka uburyo Fachazai na Yentisa ibi byose bwarakebera ariyo mpamvu mbabwira ngo aya ni amateka turimo twubaka kandi abanditsi b'ibitabo abanditsi b'amafilime b'amadokumentari nkeka ko bazabyifashisha bagira ibyo bandika kugira ngo bizabe mu mateka y'u Rwanda kubera ko si ubwa mbere twaba tugize umutegetsi w'umusazi akaba n'umusizi tegetse umusazi mwibuka mu bihe byahise twize kugira ngo bita Mazimpaka yari umwami akaba n'umusizi ariko ibyo yaje gukora murabizi uyu nawe akaba yarahisemo gufata yigize Rambo ngo uzafata Kongo yose y'uturwanyi 19 ngo mu gihe gito cyane ariko yirengagiza ko ibintu bihora bihinduka kandi nyina ndabyara umuhungu ibyo byose akabona ko birimo bimugarukira kandi turimo tubona ko izi ntambara mwendereri zishobora gusubira iyo zavuye kandi ntawe utarimo kuyibona ariko reba jenerali ntabwo wabwira abanyarwanda mu by'ukuri mo bitambuka ariko ikigaragara cyo mu minsi mikeya iyo ofensive ya FARDC yatangiye nikomezamo ni ikibazo cy'iminsi by'umweru se RDF izaba irimo itsindwa hariya kandi itsindwa nabi aho turimo tuvuga abana ibihumbi b'abanyarwanda barimo kugwa mu ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste baba bararushinga no kujya kwiba umutungo wa Kongo cyane cyane ko mwatangiye kubona ko Kongo abavoka bayo batangiye kujyana mu nkiko hapo iriya sosiyete hapo hariyo munsi nababwiraga nti Kagame n'aba imperialiste nk'ibi kompanyi bya multi corporation companies bibana ako Kagame izo ntambara akazitwara mu byamuko by'abatutsi n'ibiki ariko twese turabizi ko izi ntambara zose ari intambara za Paul Kagame n'abo bajenerali biwe n'abo mu muryango wiwe bungukira muri izo ntambara ubundi bakazirwana muri mu mwanya wa imperialiste na n'ibyo bikompanyi bikomeye babashaka gutwara umutungo wa Afurika ariko ibi byose bikaba bitazakunda kubera yuko muri za 1990 byarabaye za 2000 biraba ariko uyu munsi wa none nkeka ko ubona ko Murita Faci yashyize kuri tabula ubuzima bwe akavuga ati Paul Kagame nubwo ari Goliath ariko yigize umwicanyi ariko mwazica sindimo Murita Faci nawe avuze ngo akosekana ngayite akosekana facite bati gukina na faci ntabwo bishoboka rwose Paul Kagame kandi wigize umusezero bagere ariko icyo nakumenyesha ko nzakuvana ku butegetsi ibi byose umuntu bita Fatuma yavuze ati ngiye nta kibazo mfitanye n'abanyarwanda ati yedayeri abanyarwanda nabo bakeneye kubohozwa kubera yuko bararushywe kandi uko nibyo reba ibintu birimo kuba bigiye kuba abanyarwanda bari muri diaspora turi za miliyoni baracecetse ariko ndakuvuga ngo umunsi ko izasuye bari abajenerali i Kigali bazavuga umunsi ziriya drone CH6 810 zageze zakoze visit Rwanda bariya badepite n'abasenateri bazavuga ibisanzwe rero na kumwe nanjye François Mutuyemungu ubuyobozi bwa Radio Ubumwe ibiganiro bya Radio Ubumwe nakadashira mujye mwibuka gukora subscribe like and share kandi mujye mwibuka gukora na komanteri kugira ngo tubone icyo mutekereza ku biganiro tuba twabasigiye kandi ibi byose tubabwira ngo intsinzi iragaragara twabwiye ko buriya abanyagitugu bose nk'uko Hitler byagenze na Kagame urabona ko mu by'ukuri ni icyo gitabo yasomye ubona ko intambara ziwe Hitler yashatse gufata Uburayi bwose ndetse n'Uburusiya Kagame ngo yashatse gufata Kongo yose n'Uburundi abo bose ubona ko bari mu ntambara z'ubusazi ibisazi bya Hitler n'ibya Kagame bimeze kimwe ni uburyo bwo kuvuga ngo bumva ko bafata abaturage bakabaformata nk'uko kaba yabuze bakabagira bamadebe ubundi bakabageza mu ntambara bashaka bapfa bagapfa ukabona ko mu by'ukuri uko Hitler byamugendekeye yamaze gufata Europe agacyokerwa agashaka kujya gufata n'Uburusiya ariko bakamugarukana bakenda bamugirana iberere akinangira na Kagame nawe ati ndafata Burundi ndafata Congo ibi byose bigendaho bigira bamwinginga bati sohokamo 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 none urabona ko umugabo mu by'ukuri Hitler Faci amugejeje ku buce ibyo tukaba tubibona ko mu by'ukuri urebye ko hari imikino cya similarity hagati ya Paul Kagame na Hitler n'abantu bose bari bafite viziyo zimwe zo kwicara bakarota injangwe yabaye intare nk'uko mwibuke ko ubwo abatigire batangira kurwana Kagame yari kuri stade y'abatigire uribuka ko aba Ethiopia umuperezida wa Ethiopia yavuze ati Kagame ni kimwe nk'injangwe yumva ari intare
ibi byose niko bimeze koko, babeshye ngo ari ibitangaza ari abasaserdoti, ariko birengagiza yuko ntaho batabyara abahungu. Mu gihe bya kera byaramukundiraga kugenda bagakurompa abo bakunga Imana n'iki, nk'uko bari bakunze ba Yava, ariko hari igihe bitazakunda, bigaragara ko bitagikunda, ariko izi ntambara bikaba bigaragara ko zigiye kwerekera kugera ku mwisho. Turimo turabe twese, kandi mu by'ukuri mbabwira ngo nk'uko nabibabwiye, iyi ntambara tugomba kuzayitsinda, kubera yuko nta gihe na kimwe ikinyoma kizatsinda ukuri, nta gihe na kimwe umwijima uzatsinda urumuri. Ibi ni byo mbabwira. Ibinyoma bya Paul Kagame n'aba imperialiste n'izi za metropolitan companies bazaga kwicisha Abatutsi muri za Congo cyangwa i Burundi babashuka, ariko mu by'ukuri tuzi ko za nikeli z'i Burundi cyangwa za diyama cyangwa za koto zo muri Congo bashaka. Ibi byose turabizi ko Kagame uko bizagenda kose, nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza, kandi nk'uko twakunze na tubabwira, iyi ntambara tugomba kuzayitsinda. Harabibwira ngo turwanye intambara za Paul Kagame, twe turi mu ntambara yo kurwanya abakozi baba imperialiste, abakozi ba bihugu, abakozi biyemeje kuba batipotipo mu kinyejana cya 2021. Abibwira ko turwanya intambara za Kagame baribeshya cyane. Turimo kurwanya intambara zo guca abo ba imperialiste bakomeje kugenda bayogoza ibihugu byacu, babigumisha mu bukene, mu ntambara zihoraho zituzanira ibibazo, kugira ngo twiteze imbere. Banyarwanda, muhaguruke mumenye ko umuntu Paul Kagame akaba arwanirira, arimo kurwanira inyungu z'aba imperialiste, nawe nta batani n'abakoloni bakoloniza bagenzi babo. Umunyafurika ukoloniza abanyafurika bene wabo, kandi wo kubirebye ukagenda ukagira Nyarutarama, ukagenda ukagira hariya za Gacuru, ukagenda ukagira hariya za Rebero, ukagenda ukagira hariya za Kibagabaga, ukareba ukuntu hari abana bagashize, abantu batuye bose ari intoranyi, ari indobanure, wagira mu tundi duce ugasanga nyuma wasenyera abanyahe barahise abanyahe muri za ikanuna mbere n'iya kabiri, batabahaye n'ingurane bagasenya bagatumura Kagame ngo ahandi ngo baterurana na za katerapira n'abarimo bose bakajugunya. Bikwiye ko mu gihugu cyacu dufitemo ibihugu bibiri, harimo igihugu cy'abagashize, harimo igihugu cy'indatwa, hakabamo na rubanda giseseka bicira isazi ku maso. Ibitekerezo by'Abanyarwanda, intambara turimo ntabwo za Paul Kagame, turi mu ntambara zo guca ba imperialiste ba mpatsi ibihugu, ndetse n'abakozi babo ba tipotipo ba Paul Kagame n'udutsinda tw'agatsiko baba bafatanyije mu by'ukuri, kugira ngo bagere ku ibyo byose. Intambara zirakomeje, kandi mu gihe kitari gitoya cyane mukurikire, nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira, ntabwo nzabatetereza ku byo nababwiye byose bizasohora. Murakoze.